Haleluya. Amen. Uiteka wa umugisha. Amen. Nanje nari umudivantiste w'umunsi wa karindwi. Kubwo ubutumwa bwiza nakiriye bw'abagorozi buranejeje. Amen. Ntabwo kandi ari ubwa mbere nabwakiriye ahubwo nari naraguye. Ariko noneho nari narabwakiriye ndi mu gihugu cya Congo ndi mu buhungiro mu matakira nguye. Nyamara ngera mu Rwanda atari uko nabwirengagije ahubwo mbura uko mukomeza. Nyamara ubu ngubu kuri uyu munsi wa nonaha jyewe ubwo ababita abivugurura bari bariho hari intumwa nahuye nayo ivuye muri Congo yakoreraga mu gace ka Muhanga. Ubwo iyo ntumwa turaganira noneho numva nkumbuye iby'ubugorozi. Mu kubikumura twaje guterana ngira ngo jye nemeye no kuzacumbikira intumwa zizakora mu itorero ryabuye. Ubwo turi mu karere ka Kamonyi niho mvuka. Amen. Nkaba nitwa Umuhe Madeleine. Ubwo nari umuhuza w'abanyabwuzi mu itorero ry'abadivantiste w'umunsi wa karindwi. Mfitemo benshi rero nagaruraga kuri Kristo nabo bari babizi ko nari umuguruzi. Rero hari icyo nasabye na n'ubu ngikomeje gusaba ntavuze byinshi. Hari abayobozi bamwe nasabye yuko twazaba turi kumwe muri hangana wenda mba nibo nsoma bonyine. Hari umusaza Haguma Byiringiro Gadi Aniset Nzingabo na Nzira Safari Mungu Yiko Bobota n'itsinda na korari ya Musheberi. Hari korari abagenzi, hari no korari abagisiyoni bo mu Dagaza. Haba nasabaga yuko bibaye byiza abari muri iri terane duhuriye mu murenge wa Musambira mu karere ka Kamonyi. Hari soko ryubakiye Yesu yararyubakishije regaburiya Yesu akorera mu mpande zose cyane. Buriya yubakiye abana b'Imana ngo nakavura nkakani kagwa iterambere rizabe ryahageze hubakiye. Ubuyobozi ntabwo buzahatwima. Munyemereye mwazagera aho hantu noneho kuko hari n'itorero ry'abadivantiste hafa ndetse n'abivugurura bamwe gye nahanganye nabo ntari n'umudivantiste bibasiye intumwa imwe iyo mu iryo torero ryabuye. Bityo noneho kuko bombi uko ari babiri ari uwivugurura ari n'uwo w'intumwa wo kuri buye bose bari inshuti zanjye. Rero gye naje gutumira uwo nguwo wivugurura gye ntazi ibibazo by'amacakubira barimo ibitutsi yantutse Imana izabimubabara. Amen. Nashimiye ubu bugorozi ntago bita kubijyanye no gusubiza inabi uwayibagiriye ahubwo turabasabira imigisha. Ndetse ndasaba yuko ubwo bo babinginga ngo baze gutanga ubuhamya basaba imbabazi umukuru w'itorero ryabuye baravuga batuwe mubyeyi ntitumushaka azabaha nge ndashaka mu gihe bazaba baje nge tuzajyaneyo mubabarire mu maso yabo. Ndashaka kugira ngo tuzamurarike tunamutumire. Nyamara burya uwihejeje hanze niwe uba yihejejeyo ariko dutarura intama zose. Bityo rero nkaba nasabaga kugira ngo aka gapapuro wenda abayobozi baragafata wenda ashobora kutazaboneka mu nama. Noneho icyo wenda bashingiraho ni inama zigirwa itorero paje ya 58 umwiteguro w'imvura y'itumba paje ya 11. Witeka duhana umugisha. Amen.